Mu gice cya kabiri duheruka muganga abwira Wibabara Molly ko atwite, ariko koko agahinda nikica akagera mubi pe! Ese ubu koko Molly arabyifata mate kumva ko atwite inda ya se? Ese papa Molly we araza kubyitwara mate? N'abatindiye reka mbareke mwiyumvire igice cya gatatu mwumve uko Wibabara Molly yabyitwayemo. Nahise numva wagira ngo mbuze umwuka, nibaza ibibazo birenga 1000 icyarimwe, amarira azenga mu maso, nshesha urumeza, maze ntangira kubira ibyuya nk'aho nari maze kwirukanka ibirometero 100. Nuko ndahindukira ndeba papa, mbona afite umujinya mwinshi ntigeze mbona mu maso. Hashize umwanya muto twese ducecetse, ngiye kumva numva papa abajije muganga ati: ese bishoboka gute ko umwana utarabona imihango yasama? Nuko muganga aramusubiza ati: birashoboka mu gihe umukobwa akoze imibonano mpuzabitsina mu gihe yitegura kubona imihango ye ya mbere. Gusa ibi ntibyari bikunze kubaho. Nuko muganga atubwira ko nyuma y'amezi 3 nzagaruka kwa muganga bakareba niba umwana arimo arakura neza, ndetse anansaba kujya ndya indyo yuzuye ndetse no kwirinda gukora imirimo ivunanye kugira ngo bitazagira ingaruka mbi ku mwana. Muganga amaze kutugira inama yahise anyandikira imiti njya gufata muri farumasi y'iryo vuriro, maze turamushimira, hanyuma turasohoka tujya gufata imiti. Mu nzira dutaha ngenda papa wagira ngo twari twahindutse ibiragi, kuko twese twari ducecetse, buri umwe yibereye mu bitekerezo bye. Twenda kugera mu rugo, papa yahise ampa imfunguzo z'inzu ambwira ko hari ahantu agiye kandi ari butahe atinze. Ngeze mu rugo nahise nicara hasi maze ntangira kurira cyane, nararize bigeraho ntangira gusepfura, ntangira kubaza Imana icyo impora, ntekereza ukuntu mama yapfuye, natekereza ko noneho nita inda ya papa, amarira akarushaho kwiyongera. Ni ukuri sinari nzi icyo gukora, numvaga nakwiyahura, gusa nanone nkakomeza kwizera ko wenda iyo ariyo ntambara mfite kurwana mu buzima bwanjye, ko hari igihe nzasoza urugamba maze nkatanga ubuhamya. Gusa simenye ko aho umutindi yanitse izuba ritaba. Nibajije ibibazo byinshi cyane, gusa icyari gisekeje ni uko byose nta gisubizo cyari gihari, ndetse n'Imana nibwiraga ko ndimo ndabaza nayo yari yiturije. Nyuma y'igihe kitari gito numvishe naniwe ndetse mfite ibitotsi, mpitamo kuba ngiye kuryama. Ngeze ku buriri nahise ngwa agacuho, nuko mu maso yanjye ndetse n'ubwonko huzuramo umwijima. Nakangutse numva ibintu bimeneka mu nzu, nuko mbyuka njya kureba ibibaye, niko gusanga papa yasinze yabaye ibyatsi. Nuko nzunguza umutwe, hanyuma amarira atangira kumanuka. Nuko negama ku rukuta rwo muri salo, hanyuma ndamureba. Nuko nitegereje neza mbona afite urupapuro mu ntoki. Gusa numva nta mpamvu mfite yo kubyitaho, wenda ko bitandeba. Nuko papa abonye ko mpagaze aho, nuko kuza ansanga, hanyuma arambwira ati: Molly, gusabye imbabazi kubwa buri kimwe cyose, gusa byose nabitewe n'umujinya nari mfite nyoko. Nuko anjugunya urwo rupapuro yari afite, hanyuma ahita asohoka mu nzu. Nuko mfata urwo rupapuro ndarurambura, hanyuma ntangira kurusoma. Ku mugabo wanjye nkunda cyane, mbanje kugusaba imbabazi, ndakwinginze ushake umwanya mu mutima wawe umbabarire. Urupfu rwanjye ntabwo rwatewe n'uburwayi nari mfite, ahubwo nariyahuye kuko numvaga nta mpamvu nari mfite yo kubaho. Kugira ngo uribuka ko twamaze igihe kinini cyane twarabuze urubyaro, kandi mu by'ukuri twaragerageje icyo dushoboye ngo tubone umwana, ariko biranga. Bitewe n'ukuntu numvaga nshaka ko umubyeyi nk'abandi bagore bashatse, nafashe icyemezo cyo kuguca inyuma na Kalisa, aribwo nahise nsama Molly, ariko nkoresha uburyo uragira ngo inda ni iyawe. Gusa ikibabaje ni uko bitarekeye aho, ahubwo nakomeje kujya nkuca inyuma, ndetse birarenga sinjye ndyamana na Kalisa gusa, ahubwo ntangira kuryamana n'abandi bagabo batandukanye. Nyuma ntangira gucika intege cyane, gusa nkihagararaho ndetse ntangira kuremba buhoro buhoro. Niko kujya kwa muganga nkeka ko kanseri y'amagufwa nari ndwaye yaba yageze ku kindi kigero. Gusa ngeze kwa muganga bamfashe ibizamini byinshi cyane. Mu bisubizo bampaye bambwiye ko basanze mfite ubwandu bw'agakoko gatera sida. Bampaye imiti, bangira inama ngomba gukurikiza kugira ngo mbashe kubaho byibura igihe kinini, tugereranyije n'igihe wabaho utazikurikije. Imiti narayifashe ndataha, gusa mu gutaha numva ntakwiye kubaho ko ndi umuntu mubi cyane, wikunda, umugome, indaya ndetse n'ibindi ntarondora. Musabye imbabazi ku bwa buri kimwe cyose nagukoreye, nubwo nzi ko bigoye kuba wampa imbabazi. Mu by'ukuri iyaba habagaho ijambo ryabasha gusobanura uburyo ndimo kwicuza buri kimwe cyose nagukoreye. Naraguhemukiye cyane, ndetse ikibabaje cyane si wowe gusa nahemukiye, ahubwo nahemukiye n'umwana wanjye Mori. Ndagusabye nkwinginga ngo uzakomeze underere Mori nk'umwana wawe. Nyagasani ari we kuzaguhemba. Narangije gusoma amarira yari yose, numva mbuze icyo nkora, hanyuma nicara hasi ubundi nuka umutwe mu maguru yanjye, nuko nza gusinziriraho. Ntibwatinze bwarakeye, nibaje impamvu nasinziye nicaye hasi, niko kwita nibuka ibyabaye mu ijoro ryahise. Nahise mpaguruka njya kuryama mu cyumba, nuko bigeze mu ma saa sita numva inzara iranyishe cyane, gusa ko numvaga ntagishaka kubaho, numvaga ko wenda niniyicisha inzara nagera aho nanjye nkapfa. Muri iryo joro natekereje uburyo ubuzima bwanjye buruta ubwiza n'ingarane, ntekereza ibintu byose bimaze kuba mu gihe gito cyane, nuko umutima wo kwiyahura numva unjemo, niko guhita njya mu gikoni mfata icyuma. Namaze umwanya munini nkitegereje, maze umutimanama wanjye umbwira ko umuti w'ibibazo byanjye atari ukwiyahura, kandi ko kwiyahura ari ubugwari. Nahise nshyira icyuma hasi, nuko mfatisha imbabura nteka igikoma. Ndangije gukora ibyo nagombaga gukora byose, nahise nsubira mu kuryama, nuko mfata icyemezo cy'uko ngomba kwakira buri kimwe cyose cyabaye, kandi ko ngomba gukomeza kugira icyizere cy'uko ejo ari heza. Hashize iminsi 3 ntabona papa. Ushobora kwibaza impamvu nkimwita papa kandi naramaze kumenya ukuri. Yego yarampemukiye cyane, ariko nawe ataramenya ukuri nari igikomangomakazi cye. Uko nkomeza gutekereza impamvu papa atarataha, numva bitangiye kuntera ubwoba, nuko nsaba Imana ngo imurinde aho ari hose. Mu gitondo cyo ku munsi wa 4 nyuma y'ibura rya papa, nagiye kubona mbona mama Mutesi wari umuturanyi wacu aje mu rugo yahagera cyane. Niko kumubaza ikimwirukansa, arambwira ati: Mori, umurambo wa papa wawe abapolisi bawusanze mu ishyamba. Aha, ibi noneho Mori arabyitwara mate. Ese arajyana na mama Mutesi kureba umurambo wa papa we? Ese buriya nawe ntashobora kuza kugerageza kwiyahura? Kugira ngo ushire amatsiko, ndakurarikira kuzakurikira igice cya 4 gikurikira. Ese wowe urakeka Mori ari buze gukora iki? Andika igitekerezo cyawe muri komenti. Turagushimiye.